ndagira ngo dukoreshe umwanya dusoma ijambo ry'Imana, turivugeho amagambo makeya, ririhagije ubwaryo, ariko turagira icyo tuvuga gikeya ku magambo turi busome. Turasoma mu gitabo cy'umubwiriza, dusome ibice 9 murongo wa 8. Umubwiriza ibice 9 murongo wa 8. Tuze gusoma no mu rwandiko Paulo yandikiye Abafilipi ibice 4 murongo wa 4 kugera ku wa 7. Umubwiriza ibice 9 murongo wa 8. Hanyuma urwandiko Paulo yandikiye Abafilipi ibice 4 murongo wa 4 kugera ku wa 7. Mu gitabo cy'umubwiriza uwo murongo wa 8 w'ibice 9 uravuga ngo imyambaro yawe ihore yera, kandi mu mutwe wawe ntihakaburemo amavuta. Amagambo makeya cyane umuntu ashobora gufata no mu mutwe. Imyambaro yawe ihore yera, kandi no mu mutwe wawe ntihakaburemo amavuta. Haleluya! Iyo magambo rwose, mu mutwe ntakabura amavuta, abantu b'Imana. Yesu ashimwe. Ariko mavuta ntakabure mu mutwe w'abantu b'Imana. Abantu b'Imana ubundi babura amavuta mu mutwe kubera iki? Kandi ijambo ry'Imana ryaravuze ngo bimeze ngo bimeze nk'amavuta yasutswe ku mutwe w'umutambyi, ngo ayo mavuta aramanuka, ngo amanukira mu bwanwa, ngo amanuka ku myambaro, ngo agera ku nshunda z'imyenda, maze uwo mwanditsi aravuga ngo ibyo bintu ni byiza. Haleluya! Ntabwo rero nshaka kujya mu bisobanuro ntabanje gusoma no mu rwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya, yandikiye Abafilipi ibice 4 murongo wa 4. Abafilipi ibice 4 murongo wa 4 hari amagambo nayo ajya guhura n'ariya ya mbere. Amagambo ahanditse aravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime, ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose y'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Nsoma nakira ubutumire kugira ngo tuzaze muri iyi saha, twagize ibindi duhagarikaho gatoya kugira ngo tuze kumva n'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Nakomeje gusenga Imana, Imana abantu bawe, ubundi ko nasomye n'ijambo rivuga ngo byose byarumviswe, abantu b'Imana nzababwira iki? Haruza akakubwira ati iri ririmo kumfasha, nanjye niryo ngiye kukubwira. Riba rimufasha ku mpamvu uze naho ageze, ariko nakomeje kubisengera ndavuga ngo abantu b'Imana bahagaritse imirimo bakaza mu nzu y'Imana tuvugana iki? Nkomeza rero gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Bibiliya murabizi ni ngari, ariko bigeze kuri uyu mugoroba numva iri jambo rirushije andi menshi nashoboraga kuza kubabwira, kugira imbaraga no kumva ari ryo jambo nifuza ko tuganira. Imyambaro yawe ihore yera. Aya magambo yanditswe n'umukozi w'Imana Salomo, kandi Salomo afite icyo twakwita mu mvugo ya gishakashatsi ububasha bwo kuvuga ku myambaro n'imyambarire, kuko Salomo yarambaye. Yesu yarabihamije aravuga ngo Salomo mu bwiza bwe ngo ntiyigeze aberwa nk'utu turabyo mureba uyu munsi wa none. Ubwo rero niba Yesu yaravuze ko Salomo yigeze kwambara, Salomo yarambaye neza. He has authority yo kuvuga ku myambaro n'imyambarire. Afite iyo power yo kuba yavuga ku myambaro n'imyambarire. None rero uyu muntu ufite ubwo burenganzira, kuko nawe yarambaye araberwa, yahaye umutima we ibyo ushaka byose. Yewe hari naho yavuze ngo n'ibintu bimwe na bimwe wareba ukavuga utari ko ibi bintu abantu babikorera iki? Ati nabyo nagerageje kureba impamvu abantu babijyamo, ariko nsanga byose ari ukwiruka inyuma y'umuyaga. Nicyo cyatumye rero avuga ngo imyambaro yawe ihore yera. Abo yabibwiraga muri kariya karere k'uburasirazuba bwo hagati
bari bafite uburyo bagenda bambara bakurikije ibihe barimo naho bagiye. Abisirayeli murabizi hari igihe cyagiraga bakambara ibigunira bitewe nuko bagiye mu masengesho yo kwiyiriza ubusa, bakambara ibigunira. Baba bapfushije bagize ibyago, twibutse ko Salomo ariwe wavuze ngo ikintu cyose munsi y'ijuru kigira igihe cyacyo. Habaho igihe cyo kwishima n'igihe cyo kubabara, habaho igihe cyo kugira gutya n'igihe cyo kugira gutya. Ni mu bice bitatu by'iki gitabo cy'umubwiriza. Ibihe ntibihwana, ibyo bihe mu Bisirayeli bagiraga imyambarire ijyanye nabyo. Ariko ageze kuri uyu murongo wa 9 wa 8 mu bice 9 aravuga ngo reka mbabwire, imyambaro yawe ihore yera. Imyambaro yawe ihore yera. Imyambaro, kwera kw'imyambaro, iyo myambaro ikomba guhora yera ni imyambaro imeze ite? Yavugaga ibyishimo. Imyambaro yera bayambaraga bagiye mu minsi mikuru, batagiye mu kwirabura no kwera, batagiye mu kwambara ibigunira, ariko iyo babaga bagiye mu birori bambaraga imyambaro yera. Muri kariya gace n'ubu ngubu nimwitegereza muzabona aba bantu muri biriya bihugu za Katari, za Emira n'ahandi hose, sabarebe bambara amakanzu yera, cyane cyane ku minsi mikuru. Niho kuvuga rero ngo hora mu byishimo muntu w'Imana, hora mu byishimo, hora ugaragara imbere y'Imana nk'uwishimye. Paulo nawe aravuga ngo ndabinginze mwishime, ariko mwishimire mu mwami wacu Yesu Kristo. Ko abantu bashobora no kwishimira mu bindi, hari n'abagira ibindi bintu bituma bahora mu mutwe wabo batekereza ko bishimye, ariko mu by'ukuri byabashiramo bakabona ko batari bishimye, ahubwo byari ibindi, babandi bakoresha ibiyobyabwenge n'ibindi. Ariko we yaravuze ngo muntu w'Imana, imyambaro yawe ihore yera, hora ugaragara mu maso y'Imana nk'uwishimye. Iri bara ryera, the white color, bara ryera, imyambaro yawe ihore yera, ryari ibara rinakubiyemo kuvuga ko iyo myambaro ikwiye kuba iri splendid, bari imyambaro igaragara neza kandi imyambaro ikwiye. Imyambaro ikwiye, imyambaro ikwiye kandi iboneye, aba ari uhora wambaye buri munsi. Murabizi iyo tugiye ahantu twambara bitewe naho tugiye. Uzahura n'umuntu akubwira ati impamvu nambaye gutya nuko ngiye muri suwari, si byose akubwira ati turi buze no guceza ku bantu bajya mu tubyiniro. Umuntu ugiye mu kabyiniro yambara binyuranye n'umuntu ugiye mu rusengero. Ku bajya mu tubyiniro ngo mugiye kumbaza niba utubyiniro ntuzi, ariko yo ni amakuru asanzwe yo mu isi tugendamo. Umuntu ugiye mu isoko agira uko yambara, umuntu ugiye mu rusengero agira uko yambara, umuntu wagize ibyago agira uko yambara, abatashye ubukwe bagira uko bambara, batashye ubukwe bagira uko bambara. Ariko uko bakwambara kose, mu gitekerezo cy'uyu mwanditsi nuko Abisirayeli mu maso y'Imana bagombaga kugaragara nk'abambaye ibikwiye kandi byera, kwambara ibikwiye kandi byera, kandi muri circonstance zose myambaro yawe ihore yera. Imana idufashe cyane kandi itugirire neza. Kubera ko ari imyambaro bambaraga mu birori rero, ahangaha iri jambo riratubwiye ngo umuntu w'Imana buri munsi ukwiye kumubera nk'ibirori, ukwiye kumubera umunsi wo gushima Imana. Akwiye kuvuga ngo ndagushimiye Mana uyu munsi ngugezeho. Hari abatawugezeho. Ni umunsi Imana ituremeye kugira ngo tuwishimiremo. Haleluya. Umunsi wose burya tugezeho Imana ibiwuduhaye, muri yo ivuga ngo tuwishimiremo. Niba hari n'ibitugoye, Paulo aravuze ngo tubyingingire, tubisabire, ariko dushima. Tubyingingire nabyo birahari, tubisabire ariko dushima, tutarira, tutaboroga, tutavuza induru, tutavuga ngo yaraturetse, ngo yaradutaye, tutameze nka wa mugabo yaje kugenderera ikamubwira ngo uraho wa munyembaraga we ugira n'ubutwara ati have sigaho. Naba ngira imbaraga abantu bacu bakaba baba mu bihanamanga.
ariko yamubonaga nk'umuntu ufite imbaraga. Uraho wa munyembaraga we, niko marayika yasuhuje Gideyoni, ngo ugira n'ubutwara ati byihorere iyo nzigira izo mbaraga uvuze. Ngo niba hari n'ibitugoye tubyingingire tubisengere, ariko ngo dushima umwami wacu ari bugufi. Yesu nashimwe cyane. Imyenda yera nayitekerejeho cyane, irantangaza. Imyenda yera, niba hari imyenda igaragaza umwanda vuba niyo ngiyo, iyo nyine. Imyenda yera igaragaza ibizinga vuba mu buryo bworoshye. Ntabwo nzi ko iryo jambo muryumvise. Niba hari umwambaro ugaragaza ikizinga mu buryo bworoshye, ni umwenda wera. Niyo mpamvu umuntu uvuga ko ari umuntu w'Imana, ikizinga kikamwinjirana kikamubaho akakibona, akumva nta kibazo afite ikibazo ahubwo. Byumve nk'abantu bakuru, umuntu uvuga ko ari umukirisitu, ko ari umugenzi ujya mu ijuru, ikizinga kikidoma ku myenda ye, hakagira icyanduza ubuhamya bwe, akikomereza. Ubundi iyo ugiye gusohoka mu nzu wambaye umwenda wera bakabonaho ikizinga bavuga ngo bugarutse. Iyo ufite umufasha uri umugabo aravuga ati bugarutse, ya shati iranduye, ahita abibona avuga ati ya shati iranduye byihorere, bugarutse. Niba ari umugore cyangwa umukobwa wari washyizemo umwambaro wera, nawe baramuga ati yewe bugarutse, tubonyeho ikizinga. Nta muntu wapfa kuhaguruka n'ishati yera yayibonyeho ibizinga ngo apfe kugenda. Myenda yacu ihore yera. Nijyaho ikizinga rero, iyo ikizinga kigiyeho ntabwo wigendera nkaho nta kibazo, kuko iyo ugiye nkaho nta kibazo uba ugiye kurangaza abantu. Abantu bose bavuga ngo yari yambaye neza, ariko bura ni gute atabonye ko ibiryo byamenetseho. Yari yambaye neza, ariko bura ni gute atabonye kariya kantu. Njye nkora kuri televiziyo, iyo ugize ingorane ukaba uri kuri televiziyo uganirira abantu, ariko karavati ikaba imeze nka gutya, ni ukuri abantu ntibakurikira ikiganiro, ahubwo baribaza ngo ariko buriya mu rugo yavuyeyo batabibonye, no mu kazi habuze umubwira ngo ayigarure mu mwanya. Ibyo uvuga bishobora kuba byari byiza, ariko kuko hagize impamvu ituma barangara, barava ku cyari ngombwa bajye kuri detaye. Niyo mpamvu mu mateleviziyo habamo nyine abashinzwe ibintu bya make-up, habamo abantu bashinzwe kwita kuri utwo tudetaye twose, kugira ngo abantu bataza kuva ku kiganiro, ku biganirwaho, ku cyabazinduye, bakajya kuri detaye. Kandi murabizi namwe iwanyu muhicaye murabivuga nyine ngo yari yambaye neza, ngo ariko ngo yibagiwe ngo bamwe ngo niba harya ngo bakenyerera iburyo cyangwa n'ibumoso, ugasanga ikiganiro muri salo kigiye ku buryo n'ibumoso, kandi abantu bari mu kuvuga ibintu byagira umumaro bindi. Mwenda wera rero nawo iyo ugendana uriho ikizinga, wakibonye cyangwa abantu bakikubonyeho, ni ukuri nubwo wakwitera hejuru ntibikunda, ntibifata. Uravuga ibintu byiza ariko abantu bakababona ikizinga. Reka rero twebweho abigisha b'ijambo n'abandi n'abafite izindi nshingano, batura aritera hejuru ariko muri karitsiye ariba, uriya aritera hejuru ariko tumuzi mu isoko, niwe utangwaho urugero, ku munzani we unusura. Kizinga hano harimo n'abacuruzi. Ni ukwirinda ibizinga, kuko ibizinga bituma uyu mwambaro Imana itwifuzaho, umwambaro wera ukwiye guhora wera, utuma abantu batabona ubwiza bw'Imana muri wowe, batabona ubwiza bw'Imana muri jye, bakabona ikizinga aho kubona kwera kw'Imana kuri muri twebwe. Imana rero idufashe kandi Imana itugirire neza. Ikizinga kibonetse urwana nacyo, ugashaka eau de javel kubashobora kuyibona, ugashaka isabune, ugashaka uburyo bwose byakwanga n'ayashatu ukayikuramo, ko Yesu yavuze ngo ijisho niri kubera impamvu yo gucumura uzarinogore, jugunye. Ngo kugira ngo umanuke Gehenomu n'amaso abiri, wajugunye iryo rikurangaza ukazajya mu ijuru uri borunya, ariko nibura ukajyayo. Yari afite ibyo avuga. Mwambaro wanduye gukomeza kuwugendana,
kugendana ibizinga ni ikibazo. Amavuta ntakabure mu mutwe. Hambere muri icyo gihe amavuta ubundi yasigwaga abami, agasigwa abatambyi, agasigwa abahanuzi. Amavuta kandi y'igiciro cyinshi, amavuta ya elayo, amavuta ahumura neza, amavuta. Umutwe uhagarariye ibitekerezo, si byose. Iyo umuntu avuze umutwe nyine, umutwe uratekereza, umutwe ubitse ubwonko, umutwe ni umuntu nyine. Mu bitekerezo byawe ntihakaburemo amavuta. Mu bitekerezo byawe ntihakumvikanemo ibyaca abandi intege. Mu bitekerezo byawe humvikanemo impumuro y'abana b'Imana. Hari abantu bagira ibitekerezo byaca abandi intege. Hari abantu bagira ibitekerezo no kumva ibyo avuze ukavuga uti Imana, aya magambo yayatekereje. Tukwiye kuvuga n'amagambo twatekereje, amagambo ari buze guhumurira abandi, amagambo ari buze gukomeza abandi. Mu mutwe wacu ntihakabura amavuta, ntitukabure kuyoborwa n'umwuka w'Imana. Hari naho uzasanga bavuga ko amavuta, umwuka w'Imana agereranywa n'amavuta. Mu mutwe wawe, mu mitekerereze yawe, mu byo ukora, mu byo upanga byose, ngo ntihakaburemo amavuta, ntihakaburemo impumuro, ntihakaburemo kugaragara ko wayobowe n'umwuka w'Imana, wayobowe n'Imana muri ibyo bitekerezo. Hari abantu benshi bagiye batekereza byiza, Imana ikabibahera umugisha, mu mutwe wabo bikagaragara ko harimo amavuta. Hari n'abandi bagiye batekereza bibi kandi barabihanirwa. Ntabwo nzi muri iyi minsi niba mu mutwe wawe hari amavuta, kuko nabyo ribaye irindi tegeko ngo kandi mu mutwe wawe ntihakabura amavuta, kandi mu byo utekereza ntihakabure umwuka w'Imana, kandi mu byo utekereza ntibigasohoke ngo binukire abantu. Umuntu ajya avuga ibintu ukajya uvuga uti uyu muntu mva. Ezekiyeli yigeze kuvuga uruzi Mugezimu wavuye ku ntebe y'ubwami, ngo utangira ari akagezi gato gatoya, ngo hanyuma ngo wakandagiramo aho watangiriye, ngo amazi akagarukira ku bugombambari, ngo ugenda ukura, amazi agera mu mavi, agera mu rukenyerero, agera mu gatuza, ngo ku buryo utaba, ngo ruba uruzi runini cyane, kandi ngo aho rwanyuraga rwarakizaga. Aho rwanyuraga urwo ruzi rwarakiza, ngo ruragenda rugera n'ahantu hari ibyondo, ngo n'amafi yaharongera abaho, amafi arongera abaho. None muri iyi minsi ibitekerezo byawe birimo amavuta. Bitekerezo utanga mu rugo, bitekerezo utanga mu kazi, bitekerezo utanga muri association ubamo, muri koperative ukoreramo, ni ibitekerezo birimo amavuta, ni ibitekerezo bihumura, ni ibitekerezo bituma umurimo ujya mbere, ni ibitekerezo itorero usengeramo ryagenderaho rikajya imbere, ni ibitekerezo igihugu cyavanamo zahabu yagirira umumaro. Abantu baratanga ibitekerezo, isi igizwe n'ibitekerezo, iratanga ibitekerezo. Abantu birirwa bavuga, turavuga, yewe turavuga, ariko ugasanga umuntu aravuza undi akaza kureba ati ubusavuze iki, ubusavuze iki. Bite mu mutwe hahora amavuta, abantu b'Imana. Kuko ku mutambyi, nasomye irindi jambo riravuga ngo kuko ku mutambyi hakwiye kubarizwa amagambo y'ubwenge. Ku mutambyi, kandi twese turi ishyanga ryera, ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami. Ku mutwe rero w'umwami bahasukaga amavuta, ku mutwe w'umutambyi bakahasuka amavuta. Imana yadusutseho amavuta, amavuta yo kwishima. Niko Yesu yavuze ngo kandi umwami yansigiye amavuta kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Ko twasizwa ayo mavuta, ibituvamo birahumura, birubaka. Ko dusabwe kwambara imyambaro yera iminsi yose na hose. Ese nta bizinga byaguyeho? Nta bizinga byaguyeho kuri iyo myambaro, ukawambara wanabibonye rwose ugakomeza ukagenda. Abantu mujya mubabona akakubwira ati ariko ndi mu kazi. Ese ko wambaye imyambaro isa gutya na gutya ati iyi ni y'akazi?
imyambaro y'akazi. Ariko mu buryo bw'umwuka ho ntabwo twemerewe kwambara imyambaro igaragaza ico ngo tugende abantu batubwira ariko iryo nico ngo tuvuge ngo iyi ni imyambaro y'akazi. Oya, buryo bw'umwuka tugomba guhora turi smart, twambaye imyambaro yera, tumeze nk'abari mu birori mu munsi mukuru, kabone naho twaba twagize ingorane, naho twaba twapfushije, tujya dutabara abantu, kumva abantu bambaye ibyera mu mutima, mu mivugire. Ntatuka Imana ngo avuge ngo iramuhemukiye, burya aba yambaye ibyera. Revelation mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana hagaragaza ngo abantu ibihumbi n'ibihumbagiza ngo b'amoko yose y'imiryango yose y'indimi zose ngo bari bambaye ibyera kuko bari barameshe, kandi babimesa bakiriho hano mu isi. Ntabwo umuntu amesa yaragiye, amesa akiri inaha, kuko inaha ni naho handuza, mu ijuru ntihanduza. Inaha rero ubwo handuza dusabwa kumesa buri gihe, buri gihe tukamesa. Tasha yagwaho ukavuga uti Mana imyenda yanjye iranduye. Uko kumesa ni ukwatura ibyaha, uko kumesa ni ukwitandukanya n'ikibi, uko kumesa ni ukuvuga ngo ibi bintu mbivuyemo, ibi bintu ntibyubahisha Imana, ibi bintu no, ntabwo nzongera kugendanya. Burya umuntu aba arimo amesa. La sanctification, kwezwa ni uko nguko, ni ukwa buri munsi, ni ukwa buri munsi, kandi no kwandura ni buri munsi. Ishati igitangaje, ishati ukiyambara ugisohoka, uyu ugarutse ugakuramo usanga hari utuntu twagiye, ukongera ukamesa, ukongera ukamesa. Ntabwo sanctification bivuga ngo nihannye cya gihe gusa, niyo ugize ingorane hakagira ikizinga kigwaho ntukomeza ngo wigendere, ahubwo urwana no kugikuraho. Imana idufashe cyane, mureke turwane no gukuraho ibizinga, kuko tukwiye kugaragara mu maso y'Imana nk'abambaye ibyera. Kandi buri gihe mureke turwane nuko mu mutwe wacu hagaragara hari amavuta mu byo dutekereza, mu byo tuganira, mu byo duha abandi. Bavuge bati uriya muntu afite ibitekerezo byiza, arubaka, arafasha abandi, afite amavuta. Yesu ashimwe cyane. Kandi mu mutwe wawe ntihakabura amavuta. Nk'abantu niba ari byiza, yaravuze ngo dorere erega ni byiza n'iby'igikundiro k'abavandimwe batura n'abahuje, ngo bimeze nk'amavuta yasutswe ku mutwe wa Aroni. Ayo mavuta rero, umutambyi ufite amavuta ni mwiza, ariko umutambyi utayafite ateye ubwoba. Uzi umutambyi udafite amavuta yamushiranye aba ateye ubwoba, ahugurira mu mubiri. Umutambyi rimwe yigeze ahugurira mu mubiri, cyakora arigarura. Vango wa mugore w'isindwe rya undi ati sinjyanywaho, sinasinze, ahubwo nasukaga amaganya imbere y'Uwiteka. Ati niba ari ibyo, genda Uwiteka wabwiraga kugenzereze uko umusabye. Imana ishimwe. Biragatsindwa kuba umutambyi usigara ukoreshwa n'imihango n'inshingano, ariko amavuta ntayo. Burya yarahuguriye mu mubiri, ariko kuko afite n'inshingano zo gusabira abantu umugisha, yaravuga ati genda Uwiteka kugenzereza uko usabye, biraba. Umutambyi uri mu ntege nke yakoresha inshingano, ariko ntakwiye kuba mu ntege nke, nakwiye kugira amavuta. Nakwiye kugira amavuta kugira ngo adahugurira mu mubiri agahubuka. Akwiye kugira amavuta kugira ngo nibaza kumushaka ijambo ry'ubwenge baribone, ngo kuko ku mutambyi hakwiye kuva amagambo y'ubwenge bayabone. Bantu b'Imana, bwoko bw'Imana, mwagize neza kuza, ariko ugenzure ko imyambaro yawe muri iyi minsi yera. Ugenzure, umuntu wese burya ariyizi imbere y'Imana, tutiriwe tujya mu bintu byinshi. Ugenzure ko imyambaro yawe yera aho ukorera, ugenzure ko imyambaro yawe yera mu rugo utahamo, ugenzure ko imyambaro yawe yera muri circonstances zigiye zinyuranye, kuko ijambo riratubwiye ngo imyambaro yawe ihore yera. Niba hari ibyaguyeho bikayanduza, haranira ko bivaho, kandi birashoboka. Bishobora kwanduzwa no kuvuga nabi, ihane kuvuga nabi. Bishobora kwanduzwa no kuriganya, ihane kuriganya. Bishobora kwanduzwa n'ibintu binyuranye, byihane usubizemo umwambaro wera. Ikizinga kiwuguyeho rwose mu buryo busanzwe, ishati yera ntuyambara wayibonyeho ikizinga,
niko n'ubuhamya bwacu iyo hagize ikibwanduza turwana no kugikuraho, turwana no kugikuraho, turwana no kubwira Yesu ngo mbabarira ndanduye, mpuye n'ingorane, mvuze nabi ntari nabiteganije, bimbayeho ariko si cyo nasengeye mu gitondo, bimbayeho ariko si cyo nasengeye, si cyo nateganije. Nuko umwami wacu ugira neza akakweza, hanyuma bya byishimo bikagaruka, kuko icyaha kibuza umuntu ibyishimo. Iyo utonganye n'umugore kuba bafite, iyo utonganye n'umugabo kuba bafite, iyo utonganijwe se no mu kazi wirirwa nabi, ugubwa nabi, wumva ugambiriye nabi, kuko uhuye n'icyasha, uhuye n'ikizinga. Ariko noneho nimureke tubwire umwami tuti muri iyi ranshawa avamidi yanjye yari yabaye nabi, ariko umenye neza ko icyo cyari ikizinga cyanguyeho. Ijambo ryo riravuze ngo mwishime iteka. Haleluya. Ngo niba hari n'impamvu, kuko zibaho, ngo muzingingire, muzisabire, nanjye ndimo, tuzisabire, tuzingingire, tubibwire umwami, ariko ngo dushima. Amasengesho yo kudashima, amasengesho yo gushihura Imana, amasengesho yo kuyibabarira, amasengesho yo kwibwira ko nta kikimaze, amasengesho yo kwibwira ko yahindutse, ko Imana yari iya kera. Oya, burya ry'amasengesho nta mavuta arimo, ni amasengesho ari mekanike. Amasengesho arimo amavuta yumvikanamo gushima, amasengesho arimo amavuta yumvikanamo kubwira Imana ko ikomeye kuruta kwibwira ko ibibazo bikomeye, amasengesho arimo amavuta yumvikanamo gusabira n'abanzi bacu. Iyo umuntu ari mu mwuka, yarutse kuyasenga ameze neza, ndavuga nti mwami ndumva mbyutse, haleluya, neza kandi nari mu rugo iwawe, ndavuga nti nukuri ndisuzumye nsanga amaze iminsi naraguye, ariko ubu ndabyutse. Uwo munsi nsenga amasengesho numva nyatinzemo, numva ndafashijwe, numva nguwe neza. Imana ishimwe cyane, haleluya. Umuntu ajya abyuka, umuntu ajya agira intege nke, ariko mureke tubyuke, mureke dukomere, mureke dushikame, mureke dusenge amasengesho ari mu mwuka w'Imana, ari mu mwuka w'Imana. Kandi niba hagize n'udusanga tugisha inama, mu mutwe wacu bigaragare ko harimo amavuta, mu mutwe wacu bigaragare ko harimo kuvamo ibintu bizima. Inama utanga mu kazi ziba ari inama zubaka, inama utanga mu kazi ziba ari inama zizirana n'ishyari, zizirana n'itiku, zizirana no gutegana imitego, zizirana no gutegana imitego. Umuntu ajya kuvuga ati mva uriya ni umuntu w'Imana. Iyo babivuga burya baba bafite ibintu byinshi bareberaho, barebera ku myambaro, uko witwara, uko ugira, ariko burya n'inama dutanga nuko twitwara mu kazi bigaragaza ko amavuta aturi ku mutwe cyangwa ntayo. Imana rero iguha ubuhamya bwiza aho uba, aho utuye, aho ukorera, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, reka twubike imitwe yacu mbabwire icyo tugiye gukora. Hari igihe ibizinga bigwa ku mwenda, bikawugwaho rwose ukabibona ukavuga utumvanye mpuye n'ingorane, kandi ibyo bizinga bishobora kuwugwaho ubigizemo uruhare cyangwa nta ruhare ubigizemo. Ushobora guca munsi y'igiti utazi ko inyoni zaritsemo. Inyoni ntabwo izakubwira ngo nari nkeneye kugira ibyo nkura mu mubiri. Nunyura munsi y'icyo giti ukeneye ugahurirana n'isaha uko hari ibyiye gukura mu mubiri, bizakugwaho. Hari ibikugwirira rero, ariko bikakwanduza. Ntabwo wabyinjirana mu nzu y'Imana, ntiwabijyana imbere y'Imana uvuge ngo ibi byo byangwiririye mwihangane. N'ubundi uzasabwa kwezwa. Ese ntawe utekereje ko hari ibyamwandurije ikanzu? If yes, urahaguruka dusenga Imana tugufashe kuyinginga. Niba wumva hari ibintu byakwandurije ikanzu, haguruka dusenga Imana. Niba wumva n'amavuta mu mutwe wawe yari yashizemo, ukavuga uti ko numva nakakaye, ko numva nta mpumuro nziza, amavuta arahumura. Imana ibaha umugisha, kandi mwihanire kureka. Nimureke dusingire ubugingo, nimureke tujye imbere, turebe imbere. No mu bikomeye biriho ubu umwami azadutabara. Ibyo twabiririmbye, no mu bikomeye biriho ubu azaturamburira amaboko. Ariko natwe ku rwacu ruhande, niba hari ikiguye ku ikanzu yawe, gira umwete wo kwitandukanya nacyo. Reka mbabwire mwe muhagurutse, niba hari n'icyo wumva wakwatura, uzasange umushumba wawe,
ni inshingano zacu. Uzasanga abantu ntibacyatu, uzasanga umushumba umubwira uti mva nahuye n'ingorane ikanzu yanjye irandura, nahuye n'ingorane ikanzu yanjye irandura, nahuye n'ingorane ariko si kondi sinshaka kugendana ibizinga. Mana nyir'ijuru n'isi, Data wa twese udukunda, ijambo ryawe riratubwiye ngo imyambaro yacu ihore yera kandi mu mutwe wacu ngo ntihakabura amavuta. None bashiki bacu na bene data, ijambo ryawe bararyumviye, ibyo ngibyo bibahera umugisha. Muri aka kanya buri wese arimo kukubwira icyamwanduje, muri aka kanya buri wese arimo kukwereka ikizinga cyari kiri ku mwenda we. Mwami Yesu, amaraso yawe aracyeza, amaraso yawe aracyatunganya, amaraso yawe aracyaboneza. Nubeze, nubaboneze, nubatunganye kugira ngo uhereye ubu muri uyu mwanya bacyumvira ijambo, o Data wa twese, umwambaro wera wongere ari wo ubabonamo. Kandi mwami w'abami Yesu Kristo, hari n'abatakaje impumuro kuko nta mavuta yarakibariho, kuvuga nabi kurabinjirana. Mwami wacu, gucengana ngo babyita ubwenge bw'isi birabinjirana. Ariko muri aka kanya ubyihannye wese wumva akeneye mwami gutanga ibitekerezo bizima biyobowe n'umwuka w'Imana, akaba arimo kugusaba kuyoborwa n'umwuka wawe wera, nubimuhe kuko utangira ubuntu. Urakoze, ngaho icyubahiro n'ikibi cyawe kubw'imbabazi uduhaye, mu izina rya Yesu Kristo, amen.